Amazina yanjye ni Kabagema Raira, bafite imyaka 19, nkaba ndi muri bamwe bahatanira ikamba rya Nyampinga 2021. Urugendo rwanjye rw'amashuri rwatangiye niga papeli, nasoreje gukora papeli mu mashuri yisumbuye. Nabanje kwiga lise Notre Dame de Cito iba mu mujyi, ntangiye kwiga New Vision High School i Kabuga. Ubu nkaba ndi kwiga muri kaminuza iba muri Pologne. Amashuri yanjye nayakurikiranaga online kubera ikibazo cya corona. Nza kubona amahirwe yo kwitabira irushanwa rya Miss Rwanda, ndabikora. Natangiye gukurikirana irushanwa rya Miss Rwanda nkirangiza primaire. Natangiye kumva ko nzitabira irushanwa rya Miss Rwanda nkirangiza secondaire. Nkimara kwiyandikisha muri Miss Rwanda, iwacu babyakiriye neza, baransapotinga cyane. Ni ubwa mbere rino rushanwa rya Miss Rwanda ribaye hifashishije ikoranabuhanga. Nabyakiriye neza, nari mfite ubwoba ariko byampaye amahirwe, numva ntabwo bizaba bikomeye cyane, byampaye icyizere, ndavuga nzabikora. Umunsi nabonye amashusho yanjye kuri kesitu, video yanjye yari iya nyuma, nyabona nyine numvaga nyine nyinshi yabona kuri televiziyo. Nese numva nakaje icyizere, mvuga nyine byarangiye bankuyemo, kuko nari nabanje no kugira ubwoba kuko video yanjye nenzi ko bayikuyemo. Nyine naragiye nicara nyigishyira kuri kesitu, amakuru arangiye mpita nibonaho. Nabyakiriye neza, ndavuga ubwo batakuyemo video yanjye hari icyizere ko nshobora kuzakomeza n'ibindi. Umunsi batoye abakobwa 37, nari mfite ubwoba cyane, na nubwo numvaga nshaka kujya kubireba kuko nari nzi ko nari bupasinge, kuko bari abakobwa benshi cyane, ubwo urumva kompetisiyo yari ikomeye kandi bari bavuze ko ari abakobwa 37 gusa. Rero nyine nahise mvuga ariko na wamenya kagende njye kureba ndebe, wenda nanjye ndi muri abo banyamahirwe. Nitwicara kuri televiziyo batangiye gusoma icyiciro cya mbere, numva baransomye, byaranshimishije cyane, byanyubatsemo icyizere kinini cyerekana ko n'ibindi byose nzabikora na Miss Namo. Icyo Abanyarwanda banyitezeho ndamuka mbaye Nyampinga ni ugushyira umushinga wanjye mu bikorwa, ari wo kugabanya impfu z'abana bapfa bavuka binyujije muri preventable ways. Imana yanjye njyewe mba numva ari uguteka, ko ni ikintu nakuze nzi nkora kandi nabwo nta hantu nabyigiye, nakoze byiyumvamo kandi neka neza. Umukobwa mfata nk'icyitegererezo muri Nyampinga zashitambutse ni Miss Jolie, kuko inspiringa abantu, inspiringa urubyiruko, inspiringa abantu bose, nanjye aranyinspiringa. Ikintu kinshimisha mu buzima ni uko reaching my goal. Ikintu nanga mu buzima ni disappointment. Mu myaka yanjye nta kintu nicuza. Ikintu nishimira kuba naragezeho, kuba nararangije amashuri yanjye neza nta kibazo ngize, nkabona uburyo nkomeza. Ibanga rihari ryo kuba nyoboye abandi, narindi ni support. Mfite support nyinshi, inshuti n'umuryango bari kumfasha cyane. Ukuntu abantu bashobora kunshyigikira, wakohereza Miss ugasiga akanya nimero 11, ukohereza kuri 15 25, cyangwa ukajya ku gihe.com ugashaka Kabagema Raira ugakanda kuri tora.